ibihe byiza bakurikiye BTN TV kaze mwanya tubagezaho amakuru. Amakuru twabateguriye akaba agiye kwibanda ku ngingo z'ingenzi zikurikira. Perezida Paul Kagame yagiranye ibiganiro n'abayobozi batandukanye barimo Barry Sigo washinze umuryango Sigo Family Foundation ukora ibikorwa by'ubugiraneza. Abaturage baturiye ndetse n'abacururiza mu gasantere ka Gakeri mu murenge wa Ruhango mu karere ka Rubavu barataka ibihumbi baterwa no kuba isoko bakoreramo kuri ubu ngubu ritubakiye. Naho hanze y'u Rwanda ku munsi wa mbere w'uruzinduko I Marseille mu gihugu cy'u Bufaransa, Papa Francis yunamiye impunzi ndetse n'abimukira baburiye ubuzima bwabo mu nyanja ya Mediterane. Amakuru mugiye kugezwaho nanjye Latifa Banegiye mfatanyije na Yves Iradukunda tubahaye ikaze. Perezida Paul Kagame yagiranye ibiganiro n'abayobozi barimo wa komisiyo y'umuryango wa Afurika yunze ubumwe Musafaki Mahamat yibanze ku bibazo bibangamiye akarere ndetse n'umugabane muri rusange. Ibi biganiro byabereye New York aho Perezida Kagame yitabiriye inama y'inteko rusange ya Loni yabaye umwanya mwiza kuri we wo guhura ndetse n'abandi bitabiriye bakaganira ku bikorwa bigamije iterambere ry'u Rwanda. Perezida Kagame yaganiriye kandi na Don Peebles umuyobozi akaba n'uwashinze The Peebles Corporation, ikigo kigenga gikora ishoramari mu bijyanye n'ibikorwa remezo. Ibiganiro byabo byibanze ku ngeri sosiyete ishobora gushora imari mu gihugu cy'u Rwanda. The Peebles Corporation ni sosiyete yigenga ifite icyicaro mu mujyi wa New York, Miami na Washington DC, ikaba yarashinzwe mu gihumbi kimwe 1983. Yubatse ibikorwa remezo bitandukanye muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika birimo hoteli, imihanda ndetse n'ibindi bikorwa remezo bitandukanye. Mu bizwi cyane harimo nka Affirmation Tower, inyubako iri I New York ifite amagorofa 90. Perezida Kagame kandi yaganiriye na Barry Siegel washinze Siegel Family Foundation ari kumwe na Doris Sigo ndetse na Martin Sigo bari mu nama yayo y'ubutegetsi. Ibiganiro byabo bibaye nyuma y'uko uyu muryango muri Nyakanga wakoreye inama ngaruka mwaka yayo ya 10 I Kigali. Sigo Family Foundation ni umuryango ufite icyicaro muri Amerika ariko ugakorera mu bihugu bisaga 20 byo muri Afurika yo munsi y'ubutayu bwa Sahara. Ufasha imiryango igera kuri 200 mu bikorwa byo guteza imbere abaturage bayo ndetse n'abahakorera. CFF itanga kandi inkunga ku baturage bayo igatanga n'inkunga n'amahugurwa ndetse n'amafaranga. Mu Rwanda Sigo Family Foundation ikorana n'ibindi n'indi miryango itandukanye irimo iDebate itegura ibiganiro mpaka mu rwego rwo gufasha abanyeshuri kwagura ubumenyi mu kuvuga, kwagura ibitekerezo byabo ndetse no ku muntu ku giti cye. Ikorana kandi n'umuryango wa Sold Africa ufasha abarwayi bo hirya no hino mu Rwanda batagira aho baba cyangwa se ababitaho. Paul Kagame kandi yagiranye ibiganiro n'abayobozi ba shampiyona ya basketball muri Amerika NBA barimo Komeli Wayo, Adam Silver ndetse na Mark Tatomo umwungirije. Ibi biganiro kandi byitabiriwe na Masai Ujiri uyobora ikipe ya Toronto Raptors yo muri NBA akaba yaranashinze umuryango Giant of Africa ugamije guteza imbere basketball muri Afurika. Ibiro by'umukuru w'igihugu byatangaje ko Perezida Kagame n'abandi bayobozi baganiriye ku byagezweho mu kuva u Rwanda rwatangiye ubufatanye na NBA birimo kuzuza byihuse inzu y'imyidagaduro BK Arena yakira abantu 10,000 bicaye neza no kwakira imikino ya nyuma ya Basketball Africa League. Amakuru tutakomereze mu karere ka Musanze nyuma y'aho abaturage bo mu kagari ka Kabazungu mu murenge wa Musanze mu karere ka Musanze bavuga ko bubakiwe ivuriro ariko rikaba ryari rimaze igihe kinini ryaruzuye ariko ridakora bigatuma bajya kwivuza kure. Kuri ubu abaturage baravuga ko nyuma y'ubuvugizi bakorewe n'itangazamakuru iryo vuriro ryatangiye gukora rigatanga serivisi. Byinshi kuri iyi nkuru na Gaston Irembere. Ntacyo ritumari ni wese nk'umuturage kugira ngo ave nk'ahantu aje muntu uzaba muheke bamujyane mu shingiro nijoro
si ikibazo. Ni mu nkuru twabagejejeho mu minsi ishize, aho abaturage bo mu kagari ka Kabazungu mu murenge wa Musanze wa karere ka Musanze bavugaga ko bakibivuriro rikaba ryari rimaze igihe ryuzuye ariko ridakora. Bakaba baravugaga ko kuba ryaruzuye ariko ridakora ntacyo ribamariye, kuko ngo bakoraga ingendo ndende bajya kwivuza kure bikabageraho ingaruka. Ntacyo ritumari niwe si nk'umuturage wagira ave nk'hano aje umuntu uza bamuheke bamujane mu shingiro nijoro. Si kibazo umutwaje ava hano akaja muri Idere akavana akaja mu Kinigi akavana akaja muri Shingiro, ukumva ko abatwaje ava hano ni nk'inzira karengane. Kuba ari hano ryiza nta umutwaje atahivuriza ava hano nijoro akaja Shingiro, kuva atari umusaraba. None kuba byubatswe ukabona ishusho yabyo ariko bidakora, urukumva ko twagize umuntu kudushushanya kutwegereza ibitoto kabibona ariko ntitubyivurizaho n'ikibazo. Ni umutako bitewe n'uko byubatswe bikuzura, ndetse bagashiraho abagomba cyane cyane usomye inyandiko ibihari iragaragaza ko mu bigaragara bisa nk'aho bikora, kubera bavuga ngo kuhabyarira ariko kakaba ubu umuntu afatwa n'inda akaja muri Shingiro Kinigi n'abisati, urikumva ko hari ikibazo. Ingaruka zo ntuzabura ko ari amavuriro rese ari kure, hari aniho hari hakwiye kuba ari bugufi ubwo amavuriro kandi ari mu Kinigi muri bisate no mu kibaye. Icyifuzo cy'abaturage basabaga ko iryo vuriro bubakiwe ryakora kugira ngo baruhuke ingendo ndende bakoraga bajya kwivuza ahandi. Basaba ko bafungura hano batu umuturage ukeneye kwivuza kivuza mwatwegereza abaganga bakaza bakahakorera hakiri ubu barifungure, kuko ryajanye umutungo kurifunga ntari wo muti. Ubwo twongeraga kugira muri aka gace twasanze iri vuriro rimaze igihe gito ritangiye gukora no kuvura abaturage, maze tuganiriye nabo twasanze baje kuhivuriza bavuga ko bishimira ubuvugizi bwakozwe, maze iri vuriro rikaba ryaratangiye gukora ku buryo ngo kuri ubu baruhutse ingendo ndende bakoraga bajya kwivuza kure. Kuba rikora byatuvunnye amaguru kuko twivurizaga kure muri Ideri mu Kinigi ndetse no mu kibaya. Ubu ngubu byadusabaga gutega ubu ntitugitega, niyo bwakwira umwana agafatwa twamuzana hano isaha iyo ariyo yose. Mbere twarahekaga ariko ubu watotageza umuntu ukamugeza byihuse. Twarishimye cyane. Nishimye kubera iki? Kubera yuko twajagira mu kibaya tukajira mu Kinigi tukabona bituvunye, nk'ubu nabyutse meze nabi ariko na imvuze nti haranyegeye reka ngende mvurwe. Ntayumba Julius ni we uyobora iri vuriro rya Kabazungu. Tuganira nawe yavuze ko nyuma yo gutsindira isoko ryo gukorera kuri iri vuriro ngo bamaze igihe gito bafunguye ari nako bakira abaturage batandukanye baza kuhivuriza, nawe akabavuga ko iri vuriro ryagiriye akamaro abaturage bo muri aka gace. Abaturage barishimye cyane kubera yuko kuva hano ni ahantu hategereye ni mu poste de sante, ni ukuvuga ngo bashoboraga kuva hano bakajya kwivuza mu Kinigi mu bilometero bigeze muri bitanu, bakajya ahandi bita mu kibaya naho ni ibirenga ibyo ngibyo, bakajya ahandi bita bisate. Ariko ubu ngubu abaturage ba hano barishimye cyane, turabavura tukabakira amasaha 24/24 ku manywa na nijoro. Twagira Imana Edouard uyobora umurenge wa Musanze iri vuriro rya Kabazungu riherereyemo, nawe yavuze ko kuba iri vuriro ryaratangiye gukora byabaye igisubizo ku baturage bo muri aka gace, kubera ko ngo bagurwaga no gukora ingendo ndende bajya ku yandi mavuriro ya kure. Bakoraga ingendo bumva hari iriri Shingiro ni kure, hari iriri Bisate ntiribegereye, hari irya Musanze ntiribegereye, ryabaye igisubizo rwose. Ingendo zo barazikoraga wumva ko byari bigoye, uyu muntu yatangiye niba ari umubyeyi wagombye kwihuta kugira ngo afashwe vuba vuba, arajya kure arakora kilometero ibirometero bibiri bitatu ntacyo bwari kimufashije agera kwa muganga yanegekaye. Ariko hariya ni ukwirukanka yakijyana ataranaremba, nicyo kigamijwe. Kugeza ubu serivisi abaturage bahererwa kuri iri vuriro harimo gusuzuma indwara zitandukanye, gukurikirana abagore batwite ndetse bakanahabyarira, gupima ibizamini bitandukanye no gutanga imiti, kuvura ibikomere byoroheje, kuboneza urubyaro ndetse n'izindi serivisi zitandukanye z'ubuvuzi. Gaston Irembere, BTN TV.
Amakuru tutakomeze mu karere ka Rubavu, aho abaturage baturiye ndetse n'abacururiza mu isoko riri mu gasantere ka Gakeri riherereye mu murenge wa Ruhango ho mu karere ka Rubavu, bavuga ko kuri ubu ngubu bafite igihombo baterwa no kuba isoko bakoreramo kuri ubu ridasakaye. Ikibazo bavuga ko babwiye ubuyobozi bugira kenshi ariko ntibugire icyo bwagikoraho. Inkuru irambuye na Jacques Tuyishime. Nabacuruzi mu isoko rya Gakeri riherereye mu kagari ka Kavumu, umurenge wa Ruhango wa karere ka Rutsiro, bataka ibihombo baterwa no kubisoko bakora muri tubakiwe, ngo ibyo bigatuma bahora bahangikijwe n'uko imvura ishobora kugwa ikangiza ibicuruzwa byabo. Biraduhangayikishije, izuba rirava rikaducikiraho, imvura ikaducikiraho, mbese ubu nta mukiriya tubona, imvura iguye bose bahita bagenda. Imvura iguye iratunyagira, noneho abandi bakirukanka bajya ku mazu kugama, ibintu bikanyagirwa. Byikubita mu byondo cyangwa tugashyiraho amashashi, ni gutyo niko tubayeho. Nta bwirinzi, nta cyizere cy'ihema cy'uko wakuba ko ibintu byawe bitanyagirwa. Ubuse hano hajyamo abakiriya, ukuri kubibona, hajyamo abakiriya bari kunyagirwa impande zose, ntabwo bishoboka. Uwo imvura yiguye duhita tubizinga, tugatwikira, tukirukanyira mu mazu. Bakomeza bavuga ko ngo bahora n'ibihumbi bitandukanye ngo biterwa no kutagira isoko. Nta mukiriya ushobora kuza mu iri soko ngo ahahe ari kunyagirwa. Natwe aho turi muri kuhabona ikintu hateye buraho, hari igihe ujya guhaha n'imfura yagwa bigasabwa yuko imyenda bayano cyangwa ibiribwa ugataha udahashye neza. Ntabwo uburyo bw'iri soko bugaragara neza, kandi dukora dusora, kandi waraba n'isoko turi gusoreramo turanyagirwa, ugasanga ubucuruzi bwacu bugahungabanira mu cyo kintu kimeze gutyo. Igihe iyo kigeze abasoresha baza kutureba, ariko twe twavuga ibibazo byacu ntibabyumve. Nanone kandi bakomeza bavuga ko ngo kuba nta soko bafite ngo bituma badatina imbere mu bucuruzi bwabo. Hari benshi bakenera kurema mu iri soko bagashyiramo ibicuruzwa byabo, ariko uri kubibona nta waza mu iri soko, nta nawe yabona ashyira ibintu. Nato twakwagura n'ibintu bikabona aho bijya dufite isoko ryo kubishyiramo. Nanone kandi bakomeza bavuga ko ngo bahorana impungenge z'uko bashobora kwibwa. Twanakwibwa cyane. None se urabona niba isoko rirangaye, wari wese yinjira aho ashakiye, nta muryango wo kuvuga ngo arasohokeramo, ni ukwinjira rusange nyine, ntabwo wataramuka ngo uve ku bintu byawe ngo ugire ahantu ujya, wasanga babitwaye. Bakomeza bavuga ko ngo batakambiye abayobozi bugira kenshi ngo bakuru ubuvugizi bubakirwa isoko, ngo ariko bikaba iby'ubusa. Twaravuze, akarere karabimenya, umurenge urabimenya, n'urwego rw'igihugu ruzi ko i Gakeri nta soko rihaba. Kajugujugu barabubakiye, ni mu Rukiga Kongo niri barabubakiye, no mu Bitenga barabubakiye, bakatubwira ngo umudugudu wa Gakeri na santere ya Gakeri niyo ya mbere mu murenge, ariko twabuze igikorwa nk'abandi. Twebwe turi gusaba nk'umuyobozi wacu w'igihugu ko yatuvuganira natwe bakaduha isoko, bakatwubakira, bakadusakarira nka za mahoko zose, natwe tukagira agaciro mu santere yacu. Ku murongo wa telefone bitse nkibiganira na Ruzindana Radisirasi, umunyamabanga nshingwabikorwa w'umurenge wa Ruhango, yadusubije muri aya magambo agira ati: wabonye ko abagurisha imbuto bagurishiriza mu tuntu tumeze nk'utukiyosike, nta bantu batandika imbuto hasi usibye bya biribwa bindi bisanzwe bikorwa nk'ibijumba n'imyumbati, ariko nabyo turi gushaka agasoko nyine kugira ngo dukemure icyo kibazo ku buryo bwihuse. Mu bindi bivugwa n'abaturage ngo ni uko mu gihe baramuka bubakiye isoko ngo ibyo byabafasha kwiteza imbere, ngo ari nako bateza imbere urwabibarutse. Jacques Tuyishime, iyi ni BTN TV mu karere ka Rutsiro. Komereze mu mujyi wa Kigali, aho ku gicamunsi cyo ku munsi w'ejo kwa gatanu nibwo umujyi wa Kigali washyinguye umuryango w'abantu batatu bahitanywe n'ibiza mu murenge wa Gisozi. Deliverance Papi yarahatubereye. Mu ijoro ryo ku itariki 29/9/2023 nibwo uruhavu rw'amabuye rwagwiriye inzu yari iryamye mu muryango wa Ndorimana Rogizi, aho bari batuye mu mudugudu wa Kanyinyaho mu murenge wa Gisozi. Umugore wa Ndorimana Rogizi ndetse n'abana be babiri bahita bahatakariza ubuzima. Ubwo twahageraga nka BTN TV, bamwe mu baturage mu gahinda kenshi bari badutangarije uko bamenye aya makuru. Babagana ni mubyara wanjye, bari afite umugore n'abana batatu, ariko mu nzara harimo abana babiri n'umugore we yahise asohoka ariruka. Hari na mubyara wanjye wundi wari urimwo, we bari babatumye hanze. Akigera hanze yumva
inzu mu gikuta inzu y'esterem kuko urukuta nirwo rwaredutse ruguhera inzu inzu niko kubagwaho ubwo nekereza ndo ko byatewe n'urukuta ariko nago nzi inkomoko y'urukuta nimba rwari rwasomye cyase nimba ari izindi byari byeshe nyuma yarwo nange mvuye ku kazi nihuta sanga no kubyagenze ukazana wanje kwa bigenze gutana rinde hano nari ndyamye ngiye kumva numva ibintu birakonkobose biriroshye ndasohoka umugabo nyakwigendera we byamutabye nabwo byabashe kumufata neza nibwo avugije indura tumugore wanje n'abana barapfuye barapfuye ku gica munsi cyo kuri uyu wa gatanu tariki 22 z'ukwakenda 2022 nibwo habayeho umuhango wo guherekeza abitabye imana bo mu muryango wa Ndorimana Aloyizi aho bakinguwe mu irimbi rya Nyamirambo amarira n'agahinda byari byose ku nshuti n'abavandimwe ndetse n'abatabaye uyu muryango harimo inzego z'umutekano zirimo polisi ingabo ndetse n'abayobozi mu nzego bwite za leta bamwe mu batabaye uyu muryango bavuganye natwe bashimiye inzego z'ubuyobozi zaje kubafata mu mugongo ndetse n'uyu muryango kuri ubu ababashije kurokoka bakaba bago baramaze gukodesherezwa mu murenge wa Kimironko uramwana bakane ku nzewe yari umuntu habanye mu buzima busanzwe yari umuntu mu buzima bw'ubana n'abantu gusabana n'abantu gusura abantu byari umwihariko ubona ko yari akunze abantu ntabwo twabyakiriye neza kuko gusa nta guterwa yiteguye bigaragara ko iriya ni impamvu yaje igwira inzu n'ibintu byatunguranye cyane ubuyobozi tubushimira by'umwihariko cyane ko bwatubaye hafi kuva ibyo bitangiye kugera kuri uyu munsi wa none kugera aho umutware wa Leonamora Cyeye yari atuye bamuvanye aho yari ari bamujyanye neza atakongera kongera kuba iyo gangu iyabaye twabona nyina yamusize Muhorakeye afite umwaka umwe ndamurera maze kumurera arakura kugeza ubwo ageze gutya yibyariye akantu arakasigira ajya gushaka uyise ubwo hagati yaho Muhorakeye ibigwi bye ni birebire ntabwo yigeze akura ngo avuge ngo nta mama mfite nta data mfite yarabyaraga nkamuhemba yaje kumusaba n'ubu nari namuhaye gahunda yo kuvuga ngo ndamukopye muzajye ku rukiko n'umugabo wawe kubera mubanye neza ashimira leta yo ntabwo itagize bamuhamagara nanjye nkababwira nti mwiyambaze inzego z'ubuyobozi n'abaturage nabo tabashimiye umuyobozi nshingwabikorwa w'akarere ka Gasabo umwari Pauline yagize icyo atangaza muri uyu muhango wo guherekeza uyu mugore ndetse n'abana be babiri nubwo haba habaye urupfu rukomotse ku kintu tutateganyaga tunabona n'ubundi kitakagombye nagira ngo rero nonge mbihanganishe mbakomeze kandi mbabwira ko turi kumwe nk'uyu muryango wa Roizi turi kumwe muri iyi minsi turakomeza dufatanye ibiri ngombwa bishoboka turakomeza tubabane namwe tubabe hafi kandi mbasaba gukomeza kwihangana ubuyobozi turahari icyo mwadukeneraho cyose mutubwire ntimugire ikibazo ubuyobozi bwaboneraho gushishikariza abaturage batuye mu duce dufatwa nk'amanegeka ko bagomba guhita bimuka bwangu ngo mu gihe ikirere gifite imvura nyinshi bityo ubuzima bwabo ntibuzongere kuba bwajya mu kaga BTN TV mu muhango wo gushyingura abo mu muryango wa Ndorimana Aloyizi Ndindahiro Valensi Papi wa gatandatu shimira mwese twabanye kuva aya makuru atangiye kugera ageze ku musozo shimire Yves Iradukunda wamfashije ndetse mbifurize weekend nziza bari kumwe nanjye Latifa banegeye ibihe byiza.